kuganira ni hagenimana teofil ni wo mu murenge wa rweru akorera ubuhinzi bwe mu mudugudu wa nyirarubomboza ni uwo mu kagari ka k'intambwe afite imyaka makumyabiri n'umunani amaze umwaka umwe mu buhinzi ibyo yagezeho mu buhinzi bwe amaze gukuramo igishoro cy'ibihumbi magana ane reka dukurikire ikiganiro

ako urabona ubuhinzi bwa wota meroni reka nkubwire ko tuba turi kumwe n'abafatanyabikorwa batandukanye Inside magazine ku bufatanye na bitiyeni tivi ndetse n'intara y'uburasirazuba dushimira cyane intara y'uburasirazuba aho intara y'uburasirazuba yavuze iti reka dufashe urubyiruko rwacu turugaragaze rugaragaze ko urufite imbaraga zikomeye mu buhinzi yewe ari abambere mu gukora ubuhinzi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye twavugamo nk'ubworozi reka nkubwire ngo muri rusange kandi tuba turi kumwe n'abafatanyabikorwa bagiye batandukanye aho by'umwihariko tuba tugenda dukorana n'abafatanyabikorwa bacu aho twavuga nka sinakisi zadidosi sinakisi zadidosi ni sinakisi nziza cyane ushobora gukoresha waba uri ku rugendo waba uri mu ishuri waba uri ahantu henshi hagiye hatandukanye nk'ubwira ngo ibyo wakora byose udakoresha sinakisi zadidosi ntabwo waba uri umuntu rwose uvuga ngo urimo kujyana n'icyerekezo cyangwa se urimo kugendana n'igihe reka rero mubwire ngo snas za didosi zagufasha ugakora byinshi bigiye bitandukanye wirinze gutakaza umwanya wawe reka mubwire ngo tuba turi kumwe na world rerif tuba turi kumwe na magaze sport class ndetse tuba turi kumwe na riyafu abo bose ni abafatanyabikorwa bacu aho dukomeza kugenda tubashimira cyane kubona nabo barafashe umwanya wabo bakavuga batereka twegere urubyiruko twegere abantu muri rusange ndetse bakomeze nabo bazamura urubyiruko kumva ko nabo urwo rwakora byinshi bitandukanye mu bijyanye n'ubuhinzi ndetse n'ubworozi tugiye kuganira nk'uko mubibona inyuma yacu hariyo ikiyaga cya Rweru hirya yacu ni ku mupaka w'u Burundi cyangwa se hirya ni mu burundi ariko kuri ubu ngubu turi mu rwanda tugiye kuganira n'uyu musore umusore nkegera ariko uraho neza amakuru yawe amakuru ni meza yesu uyu niwo musore tugiye kuganira bakwitanye ba nyitahagenimana urebe urugero urebe uriya mugabo rwose ba nyitahagenimana teofile teofile amakuru yawe amakuru ni meza cyane hanyuma noneho tuyo turagusuye muri kano kanya aho tugiye kuganira nawe yewe tugiye kuganira ku buhinzi bwawe bwa wotameroni ndetse turashaka no kumenya ubuzima bwawe gatoya uko wagiye uzamuka yaba mu ishuri hehe turinde tugera kuri buno buhinzi muri make navukiye inaha mu murenge wa rweru igihe kiragera njya mu kwiga nize pirimeri ku kigo cya Ekore pirimeri nkanga ubu isigaye yitwa gurupe sikorera inkanga nyuma naje kwiga segonderi mu iseminarie nto y'indera mu iseminarie nto y'indera narahageze ndiga ariko mbivanga n'ukuntu nagiye nzamura igitekerezo cy'ubuhinzi naratahaga nkabona papa arahinga kandi nkabona arasarura ubwo nanjye nkamufasha guhinga bigeraho nza kujya mpinga niharika noneho kubera ko ubuzima twari tubayeho n'ukuntu nigaga bitewe n'igiciro twarihaga minerivare nkajya niharika nkabona uko mbona ibikoresho byo ku ishuri numva guhinga ndabikunze niho byatumye nvuga ati nindangiza kwiga nzakora umwuga w'ubuhinzi ariko nyine biba bigoye iby'amafaranga kubona amafaranga umuntu ashora mu buhinzi bwa kinyamwuga aba ari amafaranga menshi ariko burya icya mbere ni umuhate no gukunda ibintu ubwo rero narangije kwiga segonderi njya kwiga kaminuza mu kujya kwiga kaminuza nagiye kwiga mu iseminarie nkuru nyakibanda ntabwo nahageze nize senjuzefu y'irutongo umwaka umwe ndangije jya kwiga filozofi filozofie ku kabgayi ntibw'imyaka itatu ya filozofie wumva imyaka itatu nize ya filozofi yamfunguye mu mutwe noneho nagura ibitekerezo yego ubwo nahakuye impamyabumenyi ya a zero muri filozofie nubwo tutarafata diporomo ariko ziri gukorwa ubu tuzakomeza ujye kibanda nyakibanda nanjye nize mu iseminarie kuvuga ngo nzakomeza njye munyakibanga cyangwa warangije kubona umuhamakari ubuzima bwanjye bwite ni ukuvuga ngo hari utundi tubazo naje kugira reka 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 noneho twatake ikiganiro cyacu cyangwa se twinjire mu kiganiro cyacu nyirizina noneho twibwirire uburyo wagize igitekerezo cyo kuza kwinjira mu buhinzi ese mbere wahingaga iki byanagukuriye kuza ukarinda ugera kuri ubu buhinzi bwa wotameroni mbere rero nahingaga bisanzwe nk'uko papa yahingaga duhinga ibishyimbo n'ibigori tugahinga imyumbati n'ibijumba tukabihinga mu murima umwe noneho nyuma naje kugera muri segonderi nkajya kubera ko twigaga amasiyanse twakiga nkumva nkabona umusaruro uvamo ntunshimishije nibwo naje no kuganira na papa noneho dutangira guhinga ibishyimbo ku murongo ibigora ukwabyo n'ibijoro ukwabyo tukagenda tubikora uko amavugurura mu buhinzi yaje mu rwanda natwe ntiyadusize ubwo twarahinze nanjye nkajya mwigana ni ukuvuga ngo nimba yarahingaga isambu ashaka nko kumva nk'umuringo tumwe nanjye nkawuhinga nkavuga ati uyu muringoti ni umwihariko wanjye ibyo nzakuramo nzabishora maze nishakire ibikoresho ntarenze kurushya papa bigenda gutyo ngenda numva mbikunze noneho nabonaga na papa norora ubwo nabyo naje kubigiramo igitekerezo ariko si ndumva atari icyo kiganiro turiho ubwo nabyo bizaza ariko nimba uri n'umworozi itsoke byose turabijyana kuko turimo kureba ubuhinzi n'ubworozi ku rubyiruko mu korora rero nabyo narabimubonyeho ayorora ingurube n'ihene baza no kugira aho bateza imbere ubworozi bw'inka nabwo tuvujyamo ariko njyewe ntabwo noroye ingurube cyane ahubwo ndi kwihatira korora inkoko z'amagi yego ubu urazifite ubumaze kugira inkoko nkeya ariko ndikubitangira nka zingahe ubumaze kugira inkoko makumyabiri n'esheshatu yego eeeh bitangiye vuba ariko by’ubuhinzi ni ukuntu nazamutse nyuma buriya mwaka turangiza segonderi tujya dutegereza turi mu rugerero niho nahinze maze guhinga nkingi imiringoti ibiri y'ibishyimbo nkuramo amafaranga agera mu bihumbi magana atatu kuko nahinze ibishyimbo bya korota biba bifite agaciro yego nturame ibihumbi magana atatu ariko icyo gihe ayo mafaranga narayabikije ayabikije hanyuma njya kwiga mvuye kwiga muri kaminuza nibwo ushize nibwo naje gufata ya mafaranga nanone nyashandongerandahinga ibishyimbo kuri sezo noneho mvanamo ibihumbi magana ane ibihumbi magana ane nabishakiyeho andi mafaranga hari ahantu na bonyine akantu k'akarimo ngeza ku bihumbi magana atanu mfata ibihumbi magana atanu mwongeraho magana ane biba bibaye ibihumbi hafi ugera muri magana cyenda ibyo bihumbi magana cyenda rero naraje nkodesha umurima uyu nguyu mubona ni munini nawe ukodesheje ibihumbi magana ane na mirongo itanu yego ayandi asigaye nayatangije ubuhinzi ndahingisha noneho maze guhingisha ndate n'imbuto ndatera izi mbuto maze kuzitera zirakura kugira ngo haba hasabwa imiti haba hasabwa kuvomerera na moteri ariko hari aha naje no kujya kuguza viyupi viyupi buriya barayiguze barayiguza hari hari igira yitwa financial services. ni serivisi ifasha abantu mu gutangira imishinga. Eh narayigujije inyungu zayo zibari into cyane nimba ibihumbi ijana wunguka ibihumbi bibiri. Mu myaka ibiri mu myaka naho aho rero nagiye ndaguza ni bindi bije vuba bije vuba ngenda ntongeranya amafaranga bigeza ku iki gikorwa tumubona hano turi no gukoreraho ikiganiro reka nkomeze mbwiraba dukurikiye ko by'umwihariko tukiri mu kiganiro cyacu ikiganiro ni zahabu ya twese aho turimo gukomeza tugenda tuganira n'uyu musore mu kanya turaza kugaruka tuganira nawe ku bijyanye n'ikoranabuhanga yifashisha mu buhinzi bwe nk'uko mubibona turi ku buhinzi bwaguye ni ubuhinzi bwagutse bwa wotameroni aho uno musore yafashe iya mbere akavuga ati rwose nanjye reka nteze imbere ubuhinzi bwanjye nkomeze ntihaze mu biribwa nanjye nzamuke mu bukungu dore ko avuga ati rwose natangiye tangiye gake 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 kugeza ubwo mbonye ibihumbi ijyane magana cyenda nkodesha umurima ntangira guhinga dore ko n'ababyeyi banjye bari bakomeje kugenda binjira mu buhinzi mu buryo bugiye butandukanye reka nkubwire ngo kuri kamera hari yose ufite ubona bagenda mbabwira kandi ko rwose intara burasirazuba tuyishimira cyane tugashimira magaze sipoti karase ni muri urubyiruko ushaka ko wakora cyangwa se wakwambara neza ukanakora siporo mu buryo bunyuze mu mucyo gana magaze sipoti karase magaze sipoti kirasi ni magaze iguha imyenda cyangwa se iguha imyambaro ya siporo ikaguha ibikoresho bya siporo ikaguha imipira ikaguha amabage ikaguha amagodiyo ikaguha amasupuresi ikaguha ibintu byose bya siporo ndetse n'amapajiji bagi ku bantu abantu bakunda gutera ibipfunsi ndetse n'imigere reka rero nkubwire ngo ushaka ibikoresho byinshi bya siporo wagana magaze sipoti kirasi reka dukomeze n'uyu musore umusore nagira ngo nkwibarize noneho ese wumva ubu ikoranabuhanga ukoresha mu buhinzi bwawe wumva ari irihe kugeza ubungubu ubungubu iki gihe ibintu byose bisigaye bikoreshwa ikoranabuhanga ni ukuvuga ngo umuntu kugira ngo atere imbere agomba kwimenyekanisha akamenyekanisha ibikorwa bye ibyo byose rero umuntu abikora akoresheje ikoranabuhanga nimba nk'ubungubu tugiye kuri televiziyo tukabona ikiganiro buriya ikiganiro zahabu yanjye ntago ari ubwa mbere n'abanyumvizi ntanakibonye hari n'abahinzi n'abacuruzi binaha ujye ubona bakinyuramo ubundi mu kugira ngo ngire igitekerezo cyo guhinga wotameroni ntabwo navuga ngo cyavuye ku busa nabonye ikiganiro btn tv yacishijeho cyavugaga ku muhinzi witeje imbere abivanye ku guhinga imbuto uwo muhinzi turaturannye niyitwa twizere manweli ni umuhinzi ubona ko yabigize umwuga abantu bose baramuza uwo muhinzi rero ikiganiro cyanyuzeho naragenda amwegera ndamuvugisha noneho ambwira uko ikoranabuhanga ryamufashije kugera ku ntego ye niho nanjye naje kujya nkurikirana ibiganiro by'ubuhinzi hari ikiganiro cya kazi kijya kibaho nacyo kiramfasha kuri radiyo rwanda ubwo iryo ni urugero rw'ikoranabuhanga umuntu agenda yitabira ariko hari no gukoresha yego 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 nagiye kuri interineti nkajya ndeba imbuto we ahi akunda guhinga ibinyomoro ariko ngewe kugira ngo mite wotameroni nyimara kugera kuri wotameroni nabonye akamaro kayo muri iki gihe abantu basigaye bihugiraho cyane ugasanga umuntu yarabyiwe cyangwa anakuriye nta amazi ahubwo ni ukuva ku kazi ndananiwe agafata fanta akinywera ukagira ngo ibintu biratunganye ejo akaba yanganye gutya ubwo akatangira kurwara indwara z'imibyibuho ikabije ariko wotameroni naje kubona ifite akantu keza ko kuvuga amazi menshi kandi amazi asukura umubiri wotameloni rero nayihisemo kugira ngo mbashe kuzagira no ku rwego rwo kuba nakora akantu kaza kazafasha abo bantu abo bafite nka gake ni ubu ngubu ugeze ku rwego rwo guhinga wotameloni neza ukayitunganya mu mutobe uwo mutobe nkeka ko wafasha abantu kurusha umutobe wenda w'inanasi kubera ko ifite isukari nyinshi cyane kurusha umutobe w'ibitoki kubera ko ufite isukari nyinshi cyane nkumva byafashe kandi no kwitegura ku mafunguro ifasha igogora neza kubera ifite amazi menshi kandi ikaba ifite isukari nkeya y'umwimerere ako kantu karankuruye akandi nuko ntago isaba imiti myinshi kuyitera imiti myinshi yego nkuko ikunda gupfa cyane ntabwo ikunda gupfa cyane kereka iyo ugize ibyago imvura ikagwa ari nyinshi ifite ibituntu niho ujya uhomba niho ushobora guhomba ariko nyine urabona ko umuntu aba yarateganye yaravuze ati nibura izatangira kurabya nk'iki gihe imvura izajya kuba nyinshi mu kwa cumi n'abiri Hey. Hey. Yeah. ya uh, ni yani byiza cyane yeah. wauktubirawari ukomeje utubwira ku ikoranabuhanga ryawe cyangwa warushoa na, nari nkibivuga yeah. ngo kuiyor kui internet niho nakuye ayo makuru yeah. ayo makuru kuko wotamerore ntabo ari ibintu bimaze igihe mu rwanda mm. ushobora no kujya gushaka ibitabo bivugaho ukabibura iyo mm. mpamvu interineti nk'ikoranabuhanga rigezweho yamfashije mm. kugira ngo mbibone ayo makuru agendanye na wotameroni noneho irindi koranabuhanga navuga ni ku mbuga nk'iga nkoranyambaga fesibuke watsapu hari abantu bashinzwe zariyafu abantu bashinzwe ubuhinzi baba barashyizeho abantu bunguraniraho ibitekerezo nimba ari ibyo hanyuma tugikomeje n'ikiganiro cyacu ese nakubaza ku kijyanye no guca ubushomeri yaba muri kano gace ka rweru bugesera intara y'iburasirazuba muri rusange ese waba wabona umushinga wawe ari gute ufite uruhare mu guca ubushomeri uyu mushinga rero ufite uruhare mu guca ubushomeri kuko nimba mvuze ngo ntange umushinga wo guhinga ntabwo wafata isuka ngo uhinge imirimo ingana gutya ntiwabishobora aho gukoresha abakozi ariko buriya mu bashomeri hari abantu bababaye kurusha abandi ushobora kubona abantu bagenda bamwe ni abakozi abandi ni abandi ariko ngewe mu gutoranya abakozi hari akantu nagiye ngenderaho ako kantu ni ngombwa ngo nkunda gukoresha abakobwa babyaye iwabo we wafashe umwihariko ni umwihariko kubera ko abakobwa babyaye iwabo buriya bahura n'ibibazo byinshi baba barafashe inshingano bakiri bato ku buryo ubwonko bwabo butabyakira nk'abamama bafite abagabo kandi baba bagomba no kuba nk'aho bari mu rugo rwabo bari no mu rugo rw'ababyeyi babo ukumva ni ibintu bibavunnye noneho n'abatekereje bamwe bavuga ati hari igihe umuntu aba afite imirimo isaba imbaraga wenda yakoresha abahungu nko kurima birarushye ariko nko gusanza biroroshye kuvomerera imbuto zikiri mu bihoho ibyo biroroshye mbikunankoresha aba bakobwa babyariye iwabo kuko mba nzi ngo nimuha amafaranga ntago arayapfusha ubusa ajya kwishimisha mbi aho arayifashisha mu kurera uwo mwana kugira ngo binunganire leta kuko leta ifite gahunda nyinshi Zo gufasha abana bafite imirire mibi. Mish. mishi mm. kanda bo ci baboneka cy'uko bavukiye iwabo bakabura ibibatunga bihagije niyo mpamvu rero aribo nibanzeho yego ndumva ufite uruhare runini mu guca ubushomeri ariko noneho ukaba ufite n'icyiciro runaka wihariye uvuga uti ngewe nafashe abakobwa babyariye iwabo mba aribo nitaho kugira ngo baze mbashe kubaha imirimo ndetse nabo babashe gutunga ba bana babo noneho nagaruka nkwibariza ubona mu buhinzi wakoze kuva utangiye ubuhinzi iki umusaruro ugenda ukuramo ni uwuhe umusaruro ngenda nkuramo niyo mpamvu akenshi iyo umuntu avuze umusaruro abantu bawubara mu mafaranga ariko hari n'undi musaruro batabara mu mafaranga burya abantu birengagiza ikintu cyitwa ubumenyi ubumenyi ubunyamwuga uwo ni umusaruro nawe mvuga ko nakuye mu ntambwe nagiye ntera mu buhinzi kuko nimba narabanje guhinga mu kavuyo habona ko bita nk'umusaruro nkageraho aho mvugana na papa tugahindura uburyo twahingaga tukabona tubonye umusaruro ubwo ngubwo ni ubunyamwuga wenda ni umusaruro nakuyemo ariko nyine nk'uko nabivuze hari n'umusaruro w'amafaranga nakuyemo ayo mafaranga nk'uko nababwiye kare niyo nagize igishoro ariko hari n'ayapfashije mu kwiga igihe nigaga nashakishaga ibikoresho kandi nabyo mbikuye mu buhinzi kandi nabyo wenda wumva ufashe uwo mutungo wose w'ibyo wagiye ukora kugeza ubungubu wumva waba ufite nk'umutungo ungana iki ubungubu ntabwo ufite umutungo wa miliyoni imwe n'ibihumbi magana abiri miliyoni imwe n'ibihumbi magana abiri muri rusange kandi urumva ntago arimo bikaba iserumba ku muntu witeje imbere gutyo wagiye azamuka gake gake ugeze ahantu kure cyane urabona ko ubu ngubu ubu buhinzi bwawe bwazaba bukubyariye umusaruro nko mu gihe kingana mu gihe cy'amezi ubu biri kuzuza ukwezi nko mu gihe cy'amezi abiri n'iminsi nka icumi n'itanu izi ndabo mubona ziri kuzaho zizaba zarazanye ibitunzwe byakomeye hariya ubungubu iyo usaruye wenda uteganya ko nkangaho ushobora kuzakuramo nkangahesitimasi ubu murima wakugenzemo neza ubu murima wagenze neza miliyoni enye wazibona miliyoni enye muri uyu murima tumureba hano hanyuma noneho nkwibariza ikibazo turimo kugenda tunagana ku musozi w'ikiganiro cyacu wumva uramutse ubaye indashyikirwa mu ntara yose y'uburasirazuba akaba ariwo utoranywa wumva ari icyo wakora gikangura urubyiruko icyo nakora gikangura urubyiruko ntukubashishikariza kwishyira hamwe kuko iki gihe kuvuga ngo umuntu ahise abona umusaruro atarabitangiye ari muto ni ikintu kigoye ariko uvuze ngo abantu icumi batuye mu mudugudu b'urubyiruko bishyire hamwe kuko buri wese aba afite ubumenyi n'uwabagira inama yabona aho abasanga ariko kuvugira ngo uzenguruke ingo icumi ugira inama burimwe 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 byaba bigoye icyo nabagira inama ni ukwihuriza mu matsinda kuko ayo matsinda kuyegera biroroshye nimba dufite goronamo umwe mu murenge ariko dufite amatsinda atanu ashobora kwiha amezi atanu ngo nzaba ndangije n'amatsinda y'urubyiruko ashingiye ku buhinzi nkaba nabagira rero iyo nama yo kwihuriza hamwe kandi kuko iyo mwihurije hamwe mushobora no gukusanya ubushobozi mufite mugatangira mugakora umwuga w'ubuhinzi kuko mu rwanda mirongo icyenda na gatanu batunzwe n'ubuhinzi yes. kandi n'ubwo buhinzi nibwo butunga na, ba, na ya gatanu ku ijana isigaye mm. ubwo ushatse wanavuga ko abanyarwanda babeshwaho n'ubuhinzi mm. kuko ntabwo turagira inganda nyinshi zikora ibiryo mm. bidahingwa numva ako ngako ari akantu umuntu yanagenderaho abashishikariza kuza mu mwuga w'ubuhinzi kuko ni umwuga mwiza cyane uteza abantu imbere hanyuma reka tugushimire cyane kuko ikiganiro cyiza tugira murakoze cyane namwe ndabashimiye reka dushimire kandi buri mwese mukurikira mukurikiye ya btn tv by'umwihariko ikiganiro z'aho ya twese nkwibutsa ko ikiganiro aho ya twese mu kigezwaho ku bufatanye na isadi magasine hamwe na btn tv ndetse aho intare burasirazuba yavuze iti reka dufatanyirize hamwe duteze imbere urubyiruko turuzamure rwihaze mu biribwa rwihaze mu buhinzi ndetse dukore iyamamaza buhinzi bwarwo kugira ngo n'urundi rubyiruko bwarwo rubashe kuba rwazamuka mu bijyanye n'ubuhinzi kandi muri kino kiganiro twibutsa ko tuba tur tukaba turi kumwe na world Relief tuba turi kumwe kandi na, uh, uh, na magazin sport class magazi sport class ibihari kugira ngo igufashe nka nk'urubyiruko nuva mu murima unabasha gukora sport arega nabyo ugomba kubyibuka ko burya sport nubuzima sport ni ingenzi kandi sport ni ubuzima nk'uko nabivugaga muri rusange kuri kamera rero hari yose ubona bagenda kandi tuyibutsa ko muri kino kiganiro nanone tuba turi kumwe na riyafurekareho ngo yose ufite ubona barigenda bari kuri kamera njye ni mpande enye na jean paul nshimira ekipe ya tekinike yose ya btn tv imbaraga gukomeza gukurikirana ibiganiro btn tv ibategurira bayibaye cyawe cyawe imana ikomeze kubarinda